Ibintu byo kubeshya. Reka nze, reka nze, reka nze kanita mu gato, ndaje. Mwitabe, mwitabe. Eh, nawe nakuzi. We ntacyo, ntacyo. Ntutinde. Ndaje, ndaje. Ariko reka gutomboye, noneho twebwe abasirikare usanga nta n'urukundo tugira. Nyakuri nta rukundo na rukeya, kubera ibintu mba naragiye mpuriramo nabyo. Natwara agatingatinga 100 kilomètres 99 18. Aho umva, nkubaze se akantu gatoya. Udufaranga se uratugira? Oya, udufaranga se? We ntacyo, ntacyo. Imana isubiriza igihe, Imana isubiriza igihe. Igihe cy'inkoko, inkokokazi iyo kigeze irata igata igi rya qualité. Ọlọ́wọ́ bàbá. Nanjye akazi ngiye kukavamo pe. Ubwo uzagira umunwa kugeza ryari? Nitwa nde? Nitwa nde? Umushabaye ibintu nkora burana n'iki koko? Ibiki ngukoreye? Nitwa nk'imbwa uri kumvugana hara. Wowe none se ni gute tw'abantu uri kwivugisha ngo nta mafaranga ufite, nta kintu uri kumbwira ngo amakonti barayafunze, uri kumbwira ngo amamodoka barayafunze, yewe ndi igisahira. Oh my God, ukuntu wese kuri bigana kuri ureba. Umva rero, ibintu ni bibiri, uri kumva? Kuko uvuganira ukahava amahoro cyangwa ukamurira mukobwa nanjye nkarongora.